uyu mugore yawe muracyari kumwe cyangwa mwaratandukanye nkuko wabivuze gutandukana niko nyine ntandukana nani ninde akwishyura atandukana ntabwo mwatandukanye wakagabo wewe mureka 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 Kiroso Filme TV. I love you, I'm gonna love you. Nzagukunda. Oh, Mumbarize nawe mumbarize musanganye n'indaya hano
Yaka ntumuhagije. Niba nge namubwiye nti niba ntakunyuze
She's my wife. I send that you know herself so. Kuri Kiroso TV, subscribe. Yaka Mwana, kontri Keza wa Yaka. Ngana linga kaindo kuku. Kufu gabza rabi wa asha, liko aji nye nye ya mkuba hiliza amasa. Atakuba kwenye atu. Ewa, nashaa kukusei, mbabazi agapuka mbukule ya kuwa ita. Agapuka mariko, ukama wariki kutu kutu. Kwa gasu, kusama mandi wa. Yego nyine ngamafite y'umugabo nibwo buri cyari kugira ngo none nago wajuho rwa bari umuntu n'ukurunga na gutyo cyari kugira ngo wemeze yuko ukunda biri seri kamuririmbira karimbo kawe rasone umumanzi wo mu rupfu eh mama nalena tondite mama nalingina lya namoni nanga peti nalena peti makambo na emalewa zoto nayo malewe ukungo nayo malewa zoto nayo zoto nayo zoto nayo malewa I'm going to go to the house. Aho yaramusanze mu madega ariko amusabye imbabazi mbekeza uramubabara nta munsi kuva niyemeza kubana n'uyu mugabo nari niteze imbabazi hafi bisaba kuba ufite imbabazi hafi ngo ufite ntabwo mwabana no kubana uko zigendana mu gufu nuko zigendana hafi ngo mugasaka mikaba nzifite kubyo mitanze mu mabyinyo ariko nyine uzambaye nawe muzongera bantu uvuge nyine ntabwo nzongera
kuvuga nyine ibyo byose ni kungufu. Niyo mpamvu ugomba kumwakira, ugomba kumwihanganira. Noneho dusaba kurikira Kiroso Filme TV, tubabwire ko comment zanyu like ndetse share na subscribe tuba turikira abantu bafite commentaire ngo Keza ngo nago ari umugore wawe. Uyu turi kumwe mugabanye ibigambo. Mugabanye commentaire ngo Yaka ngo arabeshya, ngo nago Keza ngo ari umugore we ngo ni filme bakina waba ari kubeshya. This is my wife. Keep silent. Close your mouth. Atuze kabisa bafunga iminwa yabo urabakoze urabahaye urabatekereye. Nimpamba y'umunsi urayibahaye. Reka no tubasabe gukora subscribe, like, share and comment mu rwego rwo kugira ngo tugume kubagezaho byose ku gihe kuri Kiroso Filme TV. Uza umuntu biso. Kebara bilo kwa keba keba. Biso nanga. Kiroso Filme TV.